Urupfushaga urushyi mwana w'isi. None rwari rubabaza. Reka ndaza kurukwereka. Ese Mwagitimbura kuri iryo buye. Niyo mpamvu yose yamaze iminsi adasohoka mu nzu, baza niyo mpamvu yahise ava mu ishuri, yayisubiyemo. Ndakubwiye ngo yahise arambarara hano. Usanga abantu badukurikira batazi ko navuye mu ishuri. Ariko wayisubiyemo. Ntabwo ndiga, ndi umunyeshuri. Oya, uri umunyeshuri nawe. Noneho imvura irindi kugira gutya, imvura igahita igwamo, kandi kano gakayi ni aka entrepreneur. Ubwo rero urumva ati ka entrepreneur ntabwo Wayirebeye hano. Noneho rero gutya mbaza ngo karatangira gutya. Wabagushyira ku ishashi, ushyira mu mugongo. Ishashi. Noneho Morgan na Kanoni baba bari kuzamuka hano, sibyo? Nibashika hariya gutya ku gipangu, barahita bahura, umwe azaba amanuka undi azamuka, ahita avuga ati uyu Morgan ni ubanza, ahita avuga ati umeze gutya, ati meze neza. Uyu nguyu amubaza ati wose umeze gutya, ati nari meze neza urebeye inyuma, ariko urebeye imbere simeze neza. Simeze neza kubera iki? Gisigaye cyarabuze, ndavuga igitunguru. Noneho rero avuga ati kigute se kandi ngiye mbona byiyandaza ibyo kurya. Noneho rero uyu nguyu ahita amuhereza mapu z'ukuntu ngo bimezemo neza. Morgan ahita avuga ati ngewe kuri izo boro narakubiswe, ntazo mperuka. Ndavuga ati uyu nguyu ati hari akagabo kimukiye hariya haruguru vuba, kazanye umukobwa, ukimureba ahita ahaguruka. Umunyerondo ahita atora ikibando mu magambo make. Noneho rero ubwo ngubwo uyu nguyu ahita, Morgan ahita avuga ati ndangira se, ati nanjye nibyo nari ngiye gukora. Uyu ni kano gusubiza nibyo nari ngiye gukora, bahita bacomoka. Bamwita Kazungu Denise, Kazungu. Kanoni. Kazungu Denise. Kazungu. Kazungu. Noneho Kazungu nashyika hariya ku gipangu, hari aka signal muziranye yo kuguhamagaraga, mbaza ngo nakiye. Iyo nirasubije ndakere. Noneho namara kugira gutyo, Morgan ahita atungurwa, ahita atuma atamata ifotorisha, nyamuneka nongeye guhera mu rugo rw'abandi. Ndavuga ati niko nkamuhamagara ahubwo mfasha." Morgan nawe uhita uza, uhita ucomoka uzi bo nanone ahita avuga ati wowe uhita uvuga se burya ko bya bintu nyine wabwiwe, sibyo? Kano no wari ukumuhamagara. Ndavuga ati ni njyewe wari Kazungu. Byahindutse uko bambwiye Kanoni yabaye. Kazungu, urafata ariko Kazungu. No. Wowe wari uri kumuhamagara, biroroshye cyane. Noneho ahita avuga ati nijye waguhamagaraga ariko ugushaka ntuyu, arahita akwereka Morgan Dotizedeke original. Noneho Morgan uyu nguyu ahita ahari amwandika agahita ipasi. Amwenyura. Ahita yanika akabemba, ndavuga amenyo, ahita aponyoka, bacate bacate bacate, ivumbi vu ritumuke. Amara gucata, hashize akanya uyu nguyu aba ararenze, mwumva aratarutse. Morgan yitange, nareba inyuma, nagaruka asange nawe wagiye, ahita ashaka kugira ute? Gusohoka. Nasohoka yakingura urugi, bite mugarukana mu magambo menshi cyane, amubwira ati ariko ubundi wambwawe kuva nabiyamiye mu rugo rwanjye, ntabwo muza mwumva mu gitondo hano, saa sita hano, nimugoroba hano, ku isabato hano, no ku cyumweru hano, nta kazi mugira mwangegerana. Morgan nawe ahita ambwira uti rwose muzehe, ukuntu ibintu bihagaze, staff zihagaze, ambwira uti umukobwa wawe nyine ngaza ubwenge nyine, ibintu nyine byo kumbeshya, ngaza ubwenge nyine ngo turigana, mbanje dukore étude. None nanjye bitewe n'uko uyu nguyu yansimbukiye igipangu, mpite mubwira ati nyuma y'uko urugo rwanjye muruhinduye ikigo, ukaza gukoramo étude, murugize n'ikibuga cy'imyitozo njyarugamba. Noneho rero ahita ambwira ati wapi rwose, ati biriya bihungu nta nubwo tuziranye. Ati ntabwo muziranye, niyo mpamvu nanjye nazanye umutangabuhamya Kazungu, mpite mutamo mutebaza ati uyu muhungu uramuzi? Ati ndamuzi. Yamara kumbwira ngo yamuzi, Morgan ahita amwakara, avuga ati wowe iki gihugu ni igisazi kiza gisara n'ikimenyetso kigiye guturukonda, ahita aturukonda. Yes, none namara guturukunda mvuga ati "Ii," nanjye njyewe nyine "Ii, azasara." Niyo mpamvu ibyo ndi mutangabuhamya, mpite guhamagara mpita nkubaze aba bahungu urabazi? Kubera uzuye uhita uvuga ati uyu nguyu ndamuzi. Icyo mvuga uhita uvuga ngo ariko "Ii, urakoze igendere," uhita ugenda. Noneho uyu nguyu ahita avuga ntabwo wamenye ko na ese uyu nguyu ahita avuga, ahita ambwira ntabwo yakubwiye, arabavuga Morgan nyine, ntabwo yakubwiye ko agiye kukubera umukwe. Uyu nguyu ubwo ngubwo arahita akuramo telefone ataro nimeri yihutire se yashika dore ambulance iza nyiri mu nzira, ahita akupa, asubize phone mu mufuka, avuga, ahita avuga iki gihugu kiza gisara iki ngiki niyo gisazi kigendera, kugira ubyemere kigiye kwiruka, ariko iyo kirutse nkakirukaho kirakira. Uyu nguyu ahita agira ute? Ahita aponyoka yiruke. Morgan ahita amukurikira, biruke, biruke, biruke. Iyo bashika ahantu runaka bahita bavuga ati: "Ah, ah, turagicitse." Noneho iyo bavuga ngo turagicitse, uwo ngaho atangire kuvuga Morgan ati: "Urareba ukuntu ugiye kiriya gisahani kiri, ariko man, nawe urantangaje man, uzi ko mvuga ngo urasara, nawe ugahita ubikora. None ngo hari ukuntu utaye urukonde ngo mpise numirwa. Sha, kiriya gisaza ni igicucu." Nanjye ubwo mpite mbaturuka inyuma: "Kiriya gisaza ni igicucu." Ese bijya waje? Nanjye naje ambona. Noneho ahita avuga, ariko njyewe iyo mwirutseho arakira Morgan. Nanjye mpite mvuga, nanjye iyo mbirutseho mukira mwembi. Mpite nkuramo ikintu bita iki ya imbando, ndaba nayigendana. Morgan ahita abwira mama ati: "Nyamuneka washyitse se yashika, niba ufite n'amafaranga atega akamoto ndaje." Uyu nguyu nawe ahita yifata ngo Igihe birarangiye.